Niho 5, ubwo ngubwo umaze iki? Nimara kukwishyura ngo moto yawe, ubwo ngubwo umara iki? Ubwo si ubwo ngubwo reba. Go. Maje kubisongi na gasa. None mu boss, no munsi mu boss no kumveresa busongi nta bintu by'imikino, ariko se essence yashanye na gusa. Ubuse binararanye birangiza gorobara kandi noneho nibagiwe na kasike, we nsigaye njyana n'amazinda mwana. Nibagirwe na kasike wana, kambanza nikoze wo munzane kasike. Kanzane kasike ndake. Baba we. Ariko simbine. Ora bosi njye simba ndimo ndakumva rwose. Nk'ubu ngubu ubu bara yuko iyo ari bizinesi umuntu aba yarashoyemo. Ese nimba ari business bwo cyangwa se ku cyumweru cyabona? Uheruka kumvera isa ryari? Uheruka kumvera isa ryari? Uheruka kumvera isa ryari? Nakubeshye nyine, ariko boss nawe urumva nyine ni ikibazo. Ndabona umuntu amaze iminsi yararwaye. Amaze iminsi yararwaye. Umuntu yifate atekereze umushinga, aze aguhereze akazi ke ugakiniremo. Ariko boss, ubu twumweru 3 tumaze nakuverisa, ntugiye gutuma uzamura amagambo koko. Boss, ariko wakihanganye ubwana kumwe kundi bwaze gukemura rwose. Ntajya sha, ufite umugore? Byana ubwana mvuga rumwe cyangwa umugore wari wabona soka cyangwa umwana. None se icyo nicyo gituma wigarika? Rero moto yanjye ndayikwakanye ihereza abandi. Ariko boss, ese ngo koko n'uyinyakwa ndabatse iki? Umuntu ashore miliyoni 3 agura igikoresho akiguhereza kwizeye, igihe cyo kuveriza sinkubona, nzi iwawe nkakubona. Ariko boss, iyi moto yawe nayo igira ibibazo byinshi. Nk'ubu ngubu imaze kuntwara 30,000 mu kwezi kumwe rwose. Dore imaze ukwezi kumwe bimaze kuntwara 30. Sinumva 15 ku cyumweru. Reba, imaze kuntwara tarani ngo ni nk'amezi 2 y'igihe rwose. Reba iyi moto ni akayetajeri, nta siranse igira. Urabona nanjye mba nicaye, polisi ituruka hariya mpita nkata moto inyivana mu murongo w'abandi. Iyo umukiriya yaba aje maze kumuha kasike, mpita nyimukuramo nkikatira kugira ngo umupolisi atamfata. Ubu wowe wayigwa ko nta kintu mugira, ubona agize impanuka y'imana ngapfa kuyemera. Ubu ngubu n'undi wundi wayanga ifate, nta siranse igira moto. Baje ngo yumve isigaye kigira kiba apa kirajya muri pa ngo ntabwo tuzongera gukenera ikibiriti. Ngo iyi moto yawe ujye uyifata ngo ujye uzana ushyira inyuma ku muriro ucane uriya mwotsi wonyine ngo ihinge wonyine ngo umuriro wawe. Binya aho naguhaye moto nzi ko izagukemurira ibibazo, ahubwo ndumva iri kubigutera. Nta kundi nyine, kiroro ibyo biroroshye. Mpereza moto yanjye nyijyane mu rugo, nzajye nicara nyirebe, n'ubundi narahombye. Uranya kamoto ujye kumesha iki cyangwa nashasha kujya uyivomisha amazi na zero zicano ngaho genda insonge. Reba nk'iyi moto ya ku mapine yashyizeho siraje, kumva none ikirenzeho izi rozeronte zose umuntu aba yashyizeho yotokoye moto. Ubu ngubu do umukwege ni rimwe, umugozi ni rimwe. Wari uzi ikibazo ufite cyo gucumba naho undi moto turi gusongi rero kubita muri ikibazo. Ikintu kimbangamira ni polisi, naho ubundi ko kiba maze kubwira ni urwembe. Njye simba inyara dusinzongeye kubona nanjye kure. Oya, winkora mu ntoki, oya. Byarutwa nkajya nyivomesha kuriya, wenda najya mbona n'icyo gihumbi. Ibaze niba umaze ibyumweru 3 utamveretse. Ubu siraje mbwiye, siraje y'amafaranga 500 mu byumweru 3 umaranye moto yanjye utamveretse, mbese naba ndi mubi? Ariko boss, nawe ujya kugomba ubu ngubu uretse kubera ko umuntu atamara akahita avuga akava akajya ngo adamaraye. Ubu iyi moto ye nta nako ngubwese dore sureba. Ariko utangiye kuzana iby'amagambo bose. Oya. Sinyoberwa ako kanya. Oya, reka nkubwire, ariko simbi. Ubu koko ibyumweru 3 byonyine, rimwe, kabiri, gatatu, ubu nibyo byaduteranya nk'umuntu w'umuvandimwe wanjye yewe ko tunafitanye isano koko. Simbinya, niba ari ibyo watekerezaga urishuka. Isano muri bizinesi bihuriye he? Ariko boss, yego koko wenda ndimo ndishuka. Isano muri business, yego nta hantu bihuriye, ariko reka nkubwize ukuri boss, wenda mfasha akakumwe none atabigenjeje neza uzanyaka iyo moto rwose. Ndabona n'ubundi nta kindi gitekerezo. Ubwo rero niba mpamvu utari kuyitwara, uyitware kugira ngo twese turatane amagambo. Reba nk'ubu ngubu nakabaye ngiye mu kazi, ubu nakabaye maje gutwara abagenzi, mvuga ngo ndazana nagukubite ibyo biceri. Ese ubu ngubu ni kuri kumuhagarika ubu ngubu niko? Ese uri kuvuga gutyo, ubu nsanze uri mu kazi ngo ndakwicira amasaha? Niyiziye hano, si wowe narinje kureba, ahubwo igitumye nza hano niko nsanze uparitse moto. Ariko boss, nawe nyine, ariko nawe umwanya niwo utari nese ubu turi sangahe ubu? Ubu bibaye sangahe? Ubu 10:40 nibwo abandi bajya mu kazi. Ariko izo saa 10 kuvuga neza ijoro ntabwo ari za kino gitondo. Ubu iki gitondo ubonye mbyukiyeho urakura kino kiregeze, iki gitondo ubonye mbyukiyeho none ahangaha nubwo uri kuvuga ngo Nijoro haba hari izuba, reba iri zuba. Ah papa, ngira ngo nawe kubona amaso wagira ngo yarapfuye. Ubu ngubu urabye usanga nawe ari kuva izuba koko, ubwenge buke. Boss, uzaba mugufi, we mugufi mu bumenyi we. Ambo, ubu ngubu noneho simbenya. Rero reka nkubwire, iyi moto yanjye Kagiye ngo rero boss. Si uyireba? Utangiye kuvuga neza rwose. Nta mwaka iramara, ariko reba ukuntu wayigize. Oya, mbabarira undebere. Eh? Moto itaramara n'ukwezi, reba ukuntu wayigize. Okay, ibyo tubiveho. Ngiye kuguha amahirwe ya mbere n'aya nyuma. Umaze amezi, ibyumweru 3 utanyishyura. Yego rwose, niyo muvandimwe nabuze ubundi abandi bose. Uri kunyumva? Ugiye kunshakira amafaranga 40,000 by'ibyumweru 3 umaze utamverisa. Sumva ko nta nka se 5 rwose, ni wowe nkundira rwose. Uri kunyumva? Nusoza kubimpa, utemereza moto yanjye nyiparike mu rugo, umuhungu wanjye azajya ayikina. Rwose kumva nawe urabibona ngo se mara iki koko? Urambwiye ngo ugiye kumbabarira, none reba ubwo nabwo nsondeshije winciye 40 nari nkurimo, none nubwo se bwo ngo unkwiyeho 5, ubwo ngubwo umaze iki kwishyura ngo moto yawe? Ubwo ngubwo umara iki gusa? Ubwo ngubwo reba nawe, ubwo 5 ubwo by'umwaye gusa, ntabwo nawe uvuga nawe ngo nta kintu kibereyemo tu. Ariko nanjye nakubwiye, nimbona witwaye neza, nicyo kizampa amahirwe yo kongera kukwizera nkaguha moto yanjye. Ngaho boss, narabigenda ubwo, nta kibazo, tuza kuvugana mu kanya mvuye mu kazi, sibyo? Njye none naje ndabikurikirana kino cyumweru, ndabikora fresh, zishyireho naribi. Eee, sawa rero, ubyigeho. Eh, ngiye simbyanze kucyana pe. Aya abansoje rero ngo aba nzakomeza mukubitishe kano karimi kanjye, dore ko karyohera abantu bose bakagira ngo ni njyewe imanukiye mu ekeye y'ikiyovu. Ubu ngubu no muhungu ndabe nyene no iyi moto ndabe nyene niyigendere. Ubwo reka nze nikoze mu nzu mubite mva biriya bintu boss yivugisha. Ubwo reka nze nanjye yibwe PS nk'iyi ngiyi, iyi moto mwagenda nkahita yinjiza akantu cyane gishaje kirengeje iyi ngiyi, noneho ibindi bintu wowe akazi nawe ugiye gukora. Ariko reka nkwereka, mbanze nikoze mu nzu, ahubwo ngira vuba ngere kwirebera inda yanjye, dore yambuze.